Isengesho ry'umunsi. Uwiteka wo kwiringirwa, ni njye wa wundi umuhora imbere yawe. Uyu munsi nanone ubuzima bwanjye burifuza kuganira nawe, buragukeneye, burakwifuza. Uwiteka, icyampa ibinkwiriye, icyampa ukabana nanjye, icyampa ukankomereza amaboko, icyampa ukagendana nanjye wa Mwami we. Ndareba imbere yanjye nkabona iyo njya ntiharangira, nkareba iyo mva nkabona ni kure, nkareba epfo na ruguru nkabona n'umfata ukuboko. Ariko Uwiteka niwe niringiye, ibyiringiro byanjye niwe bishikamyemo, kuko ahandi hose Mwami mwiza nahaburiye ibyo mpashakira cyangwa ibyo mbifuriza. Ariko Uwiteka nongeye kuguhungiraho kubera ko nigeze nkungiraho, mbere ubuhungiro butava, mbere ibyiringiro bizima, ugendana nanjye mu nzira y'ubunyereri, uramfata niwana, nkomereza ukuboko turagendana, nibutse kugira neza kwawe, nibutse ibyo wagiye ukora, nanone ngaruye imbere yawe, nuko niba nkugiriyeho umugisha uyu munsi, wakongera ukamfata ukuboko, ukamuzana ibinkwiriye, ukamuzana ibyo nifuza. Umutima wanjye ufite ibyo ushaka, ariko ukeneye ibigukwiriye. Ko kubaho mu bushake bwanjye hatariho ubushake bwawe muri njye, ntacyo byamara. Ariko Mwami mwiza, ndifuza ubushake bwawe, ndifuza icyerekezo cyawe. Uwiteka, nyemerera wongere ugendane nanjye ufate ukuboko, nyemerera wongere ukore ibintu bidasanzwe, dore ni wowe nkeneye Mwami, ni wowe nifuza. Ngwino umfate ukuboko tugendane, inzira ibaye ndende, kandi Mwami mwiza, kuyinyuramo ntagufite sinakigeza iyo unjyana, ariko nimfatwa akaboko nawe uranjyana ungeze iyo njya, kandi urambeshaho mu bushake bwawe. Ni wowe mpanze amaso, ni weho niringira, icyampa ukongera ukikorera urugendo rwanjye rwose, icyampa ukongera Mwami ukansanga mu rugendo ndimo nk'uko cyajya wigeze ubikora nkabona kugira neza kwawe. Umunsi urakuze, ijoro rirageze, biri kugera aho umuntu adashoboye kugira icyo akora, ariko waravuze ngo uri umucyo mu isi. Nanjye ngwino umurikire, nanjye ngwino umbere byose, ntabwo nzagukoza isoni Uwiteka, kandi nawe ndabizi neza ko utazankoza isoni. Urakoze, ndakwiringiye, kandi nkwaye ibyanjye byose, nkwaye ibyanjye byose ngo ubyiyegurire, ubiyobore, ubitegeke, ubiganze, nanjye sinzawukoza isoni. Urakoze Mwami wanjye, icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo, amen.